Nakwituma. Jesus, Jesus. I'm not too much. God have mercy upon us. Jesus, Jesus. I'm not too much. Ko sha, wowe umva sha, ubwo aho ngaho uri mu biki? Ubwo aho ngaho uri mu biki? Uri kwituma aho ngaho sha, ubwo uri kumva nta kibazo ufite? Mwenye uwanja wake Ko kaingia. sha, amafaranga ugatura ipantaro. Ndi gutema icyarire hano none amafaranga yanjye arampese. Okay, ubwo utari uri kwituma haguruka ngo ndebe sha. Inde? Ubwo utari uri Uretse nyine kwituma manza haguruka nshaka ndebe. uretse manza nshaka amafaranga yanjye. Amafaranga, ubwo utari uri kwituma, ntabwo uri kumva se ikintu ndi kuvuga ubu ngubu? Amafaranga yanjye ndamenya agiye. Ubanza wumva, umuntu w'umugabo arifata akicara mu ishyamba akituma. Ndi gushaka amafaranga yanjye yampese. Ngaho haguruka aho ngaho ndebe nimba utari uri kwituma. Haguruka ndebe nimba utari uri kwituma. Haguruka aho ndebe nimba utari uri kwituma. Yewe. Ubu ntabwo uri kumva ikintu ndi kukubwira. Nta moto ngira. Iri shyamba uza ari iryande? Ishyamba. Iri shyamba uza ari iryande uri kwitumamo? Ishyamba ndariruzi. Ni iryande? God have mercy upon us. Ni iryande sha? Iki? Ntabwo uri kumva. Ishyamba. Iri shyamba ni iryande Ni uri irya kwitumamo? nyiraryo. Ni irya nyiraryo. Nyiraryo uramuzi se? Nyiraryo uramuzi? Ari hehe? Nyiraryo uramuzi? Ari hehe? Nguyu. Inde? Ntawe uri kubona? Ishyamba. Ntawe uri kubona? Ishyamba. Ishyamba ntaryo uruzi, ntabwo uri kumva. Ishyamba ndariruzi nyine, singiri se ibiti si ishyamba. Ibiti ni ishyamba. N'uwo biba byaratewe nande, biba byiterwa nde? Kano kantu. Aha. Kano kantu ubu ngubu. Niko sha, uri mu biki? Kanze nkwereke. Kanze Uri nkwereke. kumva uri muzima? Uretse nyine nkwereke. Uri kumva uri muzima? Uretse manze nkwereke. Reba, banza urebe hano. Uri kundeba? Ndi gushaka amafaranga yampese. Ngaho sha, Game over. umuntu w'umugabo kweli arifata Mwenye akicara uwanja wake akituma mu kaingia. ishyamba. Ngaho se shaho, naba ari amafaranga atayemo hano ngaho? Hmm? Nta mafaranga yaba atayemo se? Yo yo yo, ndebera ya mabyi sha, urabona ibi kiriya jyanya gikoreye hano? Hmm? Ngaho nawe nimumbwire si ibi bintu kweli wabikwiza he? Nkazamuka ngufashe, nzagucamo ndabikubwiye. Urabona ibintu bankoreye, ndi buhangane namwe sha. Ubu se giciye, urabona amabyi gitumye nkoramo.